ni ikiganiro ureba urwego rwose waba urimo ukagira icyo uhakura. Ingara turi ishami ry'igiti ribereyeho kurinda igiti kuma igihe kizabisobanura. Cyangwa se niba umuntu uza akivugira imyidagaduro gusa ari we uburinzi igihugu bya nyabyo, cyangwa se niba ari we ugifashije bya nyabyo, igihe kizabisobanura. Igihe ni umucamanza mwiza cyane. Hari n'abajya bavuga ko igihe ubwayo ari marayika, igihe ubwacyo ni marayika. Buriya hari ukuntu tutumva neza ibintu. Iyo bavuze ngo imfuruka imwe enye z'isi ngo ziriho ngo abamarayika ngo babarinzi, ngo hari abamarayika ngo barinze ngo iyo minara iko ari ine y'isi. Amajyepfo, amajyaruguru, Iburengerazuba, Iburasirazuba. Abantu benshi bagahita bavuga ngo abamarayika se ngo babaho, ngo marayika se ngo ni igiki. Buriya isanzure ubana naryo nta kintu tujya turimenyaho habe namba. Cyakora wenda hashobora kuza kamwe kakagutakara mu gutwi ugatwara ko izuba rizahindura aho rizarasira, rizahindura aho rirasira, rizareka kurasira mu burasirazuba rirasire mu burengerazuba bwaryo. Nawe ugahita ubona ririya rihagaze ari hejuru tubonesha amaso. Mugwiza yaza yakubwira ati nyamara izuba gutya na muri mugore ni umusazi. Uze kureba abantu banyibase ngo nuko navuze ngo kubijyanye no gukuramo inda n'uriya mu karidinari. Upfa kutazambutsa ubuzima hatageze gusa. Abazi abarokore baravuga ngo muragatsindwa na Yesu. Nanjye reka mbabwire ngo muragatsindwa ni yakare. Abagoma ariko pana mwebwe, pana wowe undeba, pana wowe nkunda. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays. Turabasuje cyane mwese aho muherereye, mwiriwe, mwaramutse bitewe naho muri. Duhereye ku bari hano mu Rwanda, abari mu bihugu duturanye, abari muri Afrika yose, abari muri Asia, Australia, abari muri Europe, abari muri US na Canada, abari mu birwa bya Komore, ibirwa bya Haiti, ibirwa bya Caraïbe, ibirwa bya bavuga ibirwa byinshi bakakugana ibyitwa Mayotte. Suje abantu bari muri Mayotte mwese, abantu bari mu birwa n'abari mu birwa bya kure byitwa Tonga, ibyitwa Vanuatu n'ahandi. Isi burane nini, ahubwo nuko abantu nyine kuyibanaho byabananiye, ariko isi ni nini, isi ni nini cyane. Iyo rero wumva nyine bakubwira ngo barashaka kuyisubiza ku mwaka w'igihumbi, ushatse wajya wumva icyo bisobanuye. Mu mwaka w'igihumbi isi yari ituwe n'abantu bangahe? Bashaka kuyisubiza ku mwaka w'igihumbi se niwe wari wayihaye kuba kuri uwo mwaka w'igihumbi? Ariko byose biterwa nuko nyine natwe ubwo tuba twabibemereye, si byose tuba twabibemereye nyine tugatega amajosi, tugatega ni nko kuvuga ngo ugatega ukuboko nyir'umuringa akaza kwisubiza ibye. Ni ibye se? No, ntabwo ari ibye. Nubwo n'ibyo ngibyo, ariko manyango nyine ataza kuzamo sansure, kuko hari ibyo uvuga bagahita bavuga ngo hateye abantu ubwoba, ngo bakwirakwije ibihuha n'ibiki n'ibiki. Mukanya ndimo kureba document, narindi kureba post y'umumama umwe uba muri Belgique igaragaza umugambi nyine abana b'abantu bafitiye inosi. Hanyuma igiteye ubwoba, iyo post iyo uyisharinze, iyo Facebook itakublotse barakwihanangiriza ngo amakuru kuri iyo ngingo, amakuru ushaka gutanga kuri iyo ngingo, bagahita banaguha urubuga ugomba kuyareberaho honyine. Ni amakuru y'uko hari umutipe umwe w'umushinwa wagaragaje ibibazo afite, ku buryo ubu ngubu ibintu bamukoreye birutwa no gupfa. Nta cyemerewe kujya kuri banki, nta cyemerewe kugira inguzanyo afata kuri banki,
ajya kwinjira muri bisi icyuma kigasona, donc bamugize ni ukuvuga ngo ariho ahumeka umwuka wa Nyagasani gusa, ariko ubundi ntabwo ariho. Hari ahantu nyine yamaze kujya, hari ngo yageze no mu ntihandi yageze agasanga baramaze kumusiba. Nta hantu yemerewe kubona akazi, nta hantu yemerewe kubona gukora, donc nta resitora yemerewe kwinjiramo, ntabwo yemerewe kwinjira mu kabyiniro, sinzi n'ibindi ngo niba hari ibintu by'amakode nyine bagushyiriraho nuko. Rero nabasuhuzaga nyine bisanzwe nkuko mbasuhuza, nsuhuza abakiriho, mbasuhuza n'abatakiriho nyine nkabazirikana, abatakiri muri buno buzima ariko njye nemera ko bari mu bundi buzima nkabazirikana. Icyo ni kimwe. Hanyuma tukaba tugiye gusubukura ikiganiro twabatangiriye cy'ukuntu ICAN ibona urwego rw'ubuzima. ICAN ni Ingara Creative Arts Network, ICAN. Hanyuma nyine iryo jambo Ingara bikaba bisobanuye amahwa y'umunyinya, amababi y'umunyinya barahindutse amahwa kugira ngo abashe guproteja igiti cy'umunyinya kiba gihinze ku gasozi ntikibashe kuma. Rero niba twarabaye amahwa simbizi, mu gutangira ahubwo twumvaga tuzaba ingara tukaguka tukaba abantu banini, nyine twumvaga ingara, aho dusobanukiwe rero ko ingara mu by'ukuri z'iminyinya ari amahwa yazo. Twumvise n'akamaro k'iminyinya, k'izo ngara ku minyinya, twumva nabyo ntaho nyine ni ibintu bimwe. Twabaye twaramurikiwe twarahumekewe. Umushinga wacu tuwita Ingara, ariko nyine urumva ko ingara still ziracyaba ingara, nyine ziracyaba ingirakamaro. Ingara ni amababi y'Iminyinya ahinduka amahwa kugira ngo arinde umunyinya kuma. Urebye uyu munsi nyine turajya mu buryo ubuzima, urwego rw'ubuzima Ingara irubona, ICAN ibona gute urwego rw'ubuzima. Ariko nabibasezeranyije yuko tuzaza tuje ku kijyanye na budget ijya mu rwego rw'ubuzima uko tuyibona, ndetse nyine nako tuzatunyuzamo tukababwira twebwe tubona ubuzima bw'abanyarwanda bwakagombye gutwarwa mu yihe njyana cyangwa se mu wuhe mujyo. Mbere yuko rero ninjira kuri iyo ngingo y'ukuntu ICAN ibona ubuzima, hari umukunzi wacu wadusabye kongera kumubwira mu by'ukuri ukuntu linseed zikora mu musatsi, ariko hatagira umuntu ukeka ko linseed zikora mu musatsi gusa. Oya, ni nk'uko ubona amidon iriya bashyira mu myenda. Buriya amidon bashyira mu myenda kugira ngo amabazin, ibitenge bise neza, buriya amidon ikorwa mu bigori, igakorwa mu birayi, mu bihingwa nyine bibasha kubonekamo iyo amidon nyinshi. Burya nawe washiritse ubute wayikorera. Njye nigeze no kuyikora, nigeze kuyikora amidon. Urayikora, ufata ibirayi ukabihata, ukabisya, ukabishyira mu mazi, ukavanga, noneho uko ugenda uyungurura usubiza umushongi ikintu cy'ibirayi nyine, kiriya gipate cy'ibirayi byoshyira ukwacyo, amazi yashyira ukwayo, ukaza gutereka mu gitondo ukabiraza. Nyine mu gitondo usanga amido yikenetse hasi, noneho wamara kuyifata, wamara kuyirekipera ukanika ikumika bifa, ariko isaha n'isaha uyifashe ukayishyira mu mazi ashyushye, wayikoresha kuri baze yawe cyangwa se kuri igitenge cyane cyane, ariko bashyira kuri baze. Ni nako bimeze rero kuri linseed. Izi ngizi iyo umaze kuzitogosa, ni ukuvuga ngo utogosa nk'ikiyiko kimwe. Reba ikiyiko kimwe ukuntu biba byangana, ikiyiko kimwe biba byagiye bikaba byinshi cyane. Uragitogosa rero, wamara kugitogosa ugahita ukuramo uyu mushongi. Ushatse waza ukareba, noneho nabashije kuwukuramo neza ko nawuyunguruye hakiri kare, ko nanjye mu kanya ndashaka kuwukoresha. Urabona ko nibwo nkiva mu murima kureba ko izo nahinze zameze,
ngeze hano rero mpita mvuga ntireka ngakore noneho nze kubasha kukareka umukunzi wacu mu kiganiro. Dore ukuntu umushongi wazo uba umeze, nawise ururenda, abantu nabo barambwa ngo ibintu mba mvuga ngo n'ururenda wese ubu ni iki, wabyita gel mu gifaransa, ariko nanone nyine ni ururenda tu, ni ikintu urusukume nyine ruri aho ngaho, ikintu kimeze nk'igikoma, ikintu kimeze nk'iki. Ibi ngibi ni uko biba bimeze, ni nka kwa kundi nyine batumbika gombo. Ibi yaremwe byibitsemo ibintu byinshi cyane, ibyo tuba tutarabona ahubwo nibyo byinshi. Yes, hanyuma uyu mushongi nyine niwo ufata ukawufungisha ibigudi uko ushaka. Ushobora kuba ufite biriya bigudi bya plastique, hari abafite ibigudi by'ibiti, hari abafite ibindi bigudi ntazi ukuntu bikoze. Uyu niwo ukoresha, ariko udafite n'ibigudi usuka ibituta bikoze nk'inyabubiri, donc inyabubiri apana inyabutatu, hanyuma wazabihambura ukaba ufite nyine imisatsi myiza igize. Hanyuma wenda abantu batazumva nkunda kuvuga ko nyikoresha mu mutwe ngo bagire ngo birangiriraho, none si ibi ngibi ndabijugunya. Ibi ngibi urabifata ukabishyira muri blender, ukabisya, ugahita wongeramo ifarini, ukongeramo n'amagi, ugashyiramo n'amata, ugashyiramo n'ibiki, ugahita ukora pate yo gukora nka capati cyangwa umugati. Icyo ni kimwe. Iyo ubishatse nyine ubikora gutyo ubanje kubisya, ariko hari ahandi ushobora kubishyiramo nk'iyo atari ibintu uri buha abana. Iyo ari abana batoya ugomba kubisya, n'abantu bakorera bafite ibyifu, ariko utanabiseye ni hahandi uzajya nko muri nihe nabonye hari ahantu nabonye muri Sawa City, mu iduka ryitwa Sawa City, hariyo umugati witwa Brood n'urugero. Mu mbuto rero bashyira mu mugati witwa Brood, izi ngizi linses ziba zirimo. Ni ukuvuga ngo umuntu wakwiyemeza kuzihinga zikera nta gihombo yaba afite ku bijyanye no kuzabona isoko ryazo. Zijya mu migati neza cyane, bazimamagiza ku migati. Ubona nyine hariho izi ngizi, hakabaho na tournesol ni bya bindi bita ibihwagari, abandi babyita ruswa, abandi babyita sunflower. Harimo sunflower, harimo utuntu ubona ko ari avoine n'ubwoko bw'ingano ngira ngo bakunda gusarura zikiri mbisi ukuntu bakazikanda, bya bindi kera twitaga porici n'ibindi. Noneho ni ukuvuga ngo ubwo bwoko bw'amagrene atandukanye, ubu bwoko bw'izi impeke zitandukanye arizo linseed, hajyamo na sesame, ukabona hano na sesame y'umukara n'iy'umweru, ukabona bashyizeho na ziriya mbuto zindi tumaze iminsi tugurisha zitwa shia, byinshi kugira ngo wa mugati uze kuba. Noneho n'ingano zikaba ziri complet, atari kwa kundi baba barazikozemo ifarini. Uko kuntu rero uwo mugati uba ukoze uba uri rishe cyane, kandi uba ukungahaye cyane ku ntungamubiri. Ubwo ndanabamamarisha ariko nta n'ikintu binantwaye, kandi ubufasha cyane cyane nk'abantu baba baratangiye kugenda bagira ibibazo byo gusaza, abantu bafite ibibazo byo kurya umugati w'umweru ukabatera ibibazo, wenda bafite nk'amadiyabetike, abafite imyunyu myinshi mu mubiri, amasukari menshi, retention d'eau, kakundi nyine amazi mu mavi aba baratangiye kuzamo amazi, za gute n'ibindi bitandukanye. Rero ntabwo umuntu nubwo yaba yamaze kurwara yareka kurya, akeneye kurya, ariko nyine yajya kurya agahiga nka bene ibyo biribwa biba bimufasha kuguma, biba bimufasha mu burwayi bwe ntibubwagrave, ntibitume uburwayi bwe bumukarira. Rero nyine nakubwiraga akandi kamaro izi mbuto zikoreshwa ahandi hantu, izi mbuto zikoreshwa rero atari no mu musatsi gusa, wazishyira no mu byo kurya. Ushobora gufata tuno gutya ugahita utwongera nko mu muceri utetse, cyangwa ugahita uzishyira mu birayi, zimeze iyo urimo kuzirya wumva zimeze nk'impengeri. Abantu bariye impengeri kera, cyangwa se nka kumwe sinzi niba mwarigeze murya kuri lentille, uba wumva ari nka lentille nyine. Kimwe nk'uko nanone ushobora kuzinywa nko mu gikoma,
kimwe nk'uko ushobora kuzivanga no mu ubuki warangiza ukazishyira imbere mu mugati, ariko ubwo byagusaba nyine gufata umwanya munini wo gutapfuna, kandi ni nayo nama abaganga cyangwa se impuguke mu mirire bakugira, bakubwira ko mu gihe urimo kurya uba ugomba gufata umwanya ugatapfuna ibyo kurya byawe, ntubimire, ntufate nyine ngo ujye uguma wohereza. Iyo wohereje biragenda byagera mu gifu kikananirwa kubisya, kigahita kibirekurira mu myanda, ukaba urihombeye za ntungamubiri ntuzibone. Intungamubiri rero ziri muri izi linseed ni nyinshi cyane, ubwo ushatse wanajya kuri Google ukabireba, cyangwa se nyine nanone niba uzi intungamubiri ziba muri sesame, ziri muri chia seeds, bijya kuba kimwe. Nazo ni oleagineuses, zitanga amavuta nk'ubu linseed oil turayigira mu bintu dukoresha. Rero zibamo omega 3, zibamo fer nyinshi, zikabamo calcium, zifasha cyane abantu bafite ibibazo byo gusaza kw'amagufwa, gusaza kw'imisatsi, abantu badashaka kuzana imvi imburagihe bashobora kuzikoresha, abantu bafite ibibazo by'urutirigongo, abantu bafite ibibazo byo muri articulation, no kuvuga mu mpuriro y'ingingo, mu mahuriro y'ingingo z'umubiri, hano mu mavi, mu nkokora, abantu bafite ibibazo by'imisokoro, abantu bafite ibibazo by'ibyitwa cartilage nyine n'ibindi. Wumve ko izi mbuto zifite umumaro ku mubiri w'umuntu, kuva ku musatsi kugera ku mano hasi, kuko niba zifasha amagufwa ubwo zifasha n'inzara, kwa kundi inzara ziba zishaka kugenda zivungagurika zicikagurika. Niba zifasha amagufwa ubwo zifasha n'imisatsi, zigafasha n'imbere mu nda, no ku bantu bagira ikibazo cya digestion bashobora kuzikoresha, kuko ubusanga nyine iyo wazifashe nk'uko kuntu wazisereye mu mugati ugiye gukora cyangwa muri capati ugiye gukora, ntabwo iguheramo. Uzabona abantu benshi bavuga bati njye ntabwo narya kawunga rwose ko ndayirya ntimve mu nda, abandi bakavuga ati sinarya capati rwose buriya mu bintu nshobora kwikwasamira ntibamo. Kubera iki? Iba ari ifarini y'umweru yabaye processed mu ruganda, yamugeramo nyine ntihazemo fibre zihagije ngo zibashe kuyikorera nyine processing yo mu gifu, digestion ibashe kugenda. Izi rero ziba zirimo fibre nyinshi, kuvuga ngo iyo uriye zino uba wongereyemo fibre nyinshi. Wabigereranya ibintu bya fibre, nkunda kubigereranya na kwa kundi kera mu cyaro iyo twabaga tugomba kwenga, ntabwo ushobora gufata imineke ngo uyishyire mu muvure nurangiza uvuge ngo ugiye kwenga, mpaka uba ufite inshinge. Twega nta nubwo twagiraga inshinge, twakoreshaga vetiver, ariko najyaga mbona n'abandi bantu bakoresha n'amashangara, cyangwa bakajya gushaka umukenke mu gishanga, n'utundi twatsi tuba tugiye turiyo, bakazana nyine bagashyiramo imineke bakabivangavanga kugira ngo ya mineke izabashe gusebwa ive mu mutobe. Nuko habaga hari ibyo byatsi, hari n'abakoresha ibyatsi byitwa umutsina, hari n'abakoreshaga nyine byinshi, ariko ntawe nigeze mbona akoresha urwiri. Nigeze mbona akoresha urwiri, gusa nyine habaga hari ibyatsi byanze bikunze. Twebwe akenshi twakoreshaga vetiver, niyo najyaga mbona iwacu barahinze ku miringoti. Uraza mbaze ngo mwigeze muhinga ibyatsi ku miringoti? Kigali sihindutse byari sejo bundi. Sasa n'urebe ibintu byabera ni handi nyine ubona ko ikinyarwanda, ibintu byo mu kinyarwanda nyine ubuzima abantu babamo biba ari ibintu byiza, biri aho ngaho nyine biryoshye ku buryo ntakagombye kuza gukanga ngo kubera iki ngo ugomba kujya mu iterambere. Iterambere nta waryanga, ariko n'umwimerere nawe ukagumamo, kuko ntabwo ari ngombwa kugira ngo urangize umwimerere burundu winjire mu iterambere gusa. Wisanga urimo kurya nuye, wisanga urimo kurya makaroni, wisanga urimo kurya ibintu amata yo mu bipapuro yari ay'amafu gusa. Habeho nyine choix multiple, ukunda amata yo mu gipapuro ayakoreshe, ariko nushaka ayo ku igare nawe ayabone.
mushaka yuko abana benshi bazi ko amata ava ku igare. Iyi nuko nguko nyine nuko biba byaragenze, abana benshi bazi ko amata ava ku igare. Hano hari akandi kantu nari nabazaniye. Ngo mu gihe utetse, mu gihe ukoze nyine utetse bino linsets, kugira ngo wenda kino kintu ubashe kukibika kizageze n'ejo, niba uyu munsi utari buhite ujya muri salo kugikoresha, cyangwa se niba utari bugikoreshe ngo gihite gishira. Ubu nk'iki ngiki nagikoresha inshuro 3. Niyo mpamvu ubona kinasa ukuntu, ntago ari umweru. Uvuga ngo mba nafashe cannelle, iyo nakoresheje ifu nongeramo uduti twa nka tungahe. Mu kiko nshobora guciramo nka tuno tungahe, narangiza nkashyiramo nkacanirana, bituma itinda gupfa. Donc akunda uteka ibintu ukumva byaragaze. Iyo bitekanye na cannelle ni conservant naturel. Nukuvuga ngo wabitekanye ku buryo kandi nayo igira ikindi kintu yongeramo nyine mu byo ukeneye gukoresha, cyane cyane ku bantu bagira umuvuduko w'amaraso uri hejuru. Abantu bagira umuvuduko w'amaraso uri hejuru, iyo bakoresheje ibi byo bakoresha nyine byose bafite, bakongeramo cannelle. Nukuvuga ngo ushobora kuyongera mu cyayi, ushobora kuyongera muri jus, kwa kundi uteka juice y'inanasi, ushobora gushyiramo kunagamo kino giti kimwe cyangwa 2 bitewe na quantité. Kino nk'iki ngiki cyajya nko muri litiro nk'ebyiri. Kandi inanasi imwe ndumva kwanza inanasi rega, inanasi ubwayo siyo bakoramo jus. Inanasi barayirya nyine pulpe, ubundi bagafata biriya bishishwa akaba aribyo batekamo jus. Si uwo mutwa wari uwuzi? Habona ufata inanasi ugashyira mu nkono ugateka? No, ufata inanasi ugahata ukarya igomba kuribwa ukayirya, hanyuma ugafata nyine ari ama ecorce y'inyuma akaba ari ukoramo jus, kongeramo na cannelle, wabona n'indimu ugashyiramo, ugahita ukubitamo isukari ukavanga neza kuba ubundi ubuzima bukaba ubuzima. Ikigo cyo kunywa amazi nyine ukajya ufata kuri ayo mazi wakuye mu nanasi, aba ari byiza cyane kuko hari umuntu utavuga ngo use ngo ibintu by'imbuto ngo iyo bitetse ngo amavitamine bura ntabwo abashize. Yes, amavitamine ashobora gupfa, ariko hagahita noneho sasa mu ya mavitamine amaze gupfa hakaba izindi elements ziba mu nanasi zikanguka, ahubwo zikangurwa nuko wayishyize ku muriro. Kandi mbabwira iyo nibuka neza ni urunyanya. Urunyanya abantu benshi bazi ko buri urunyanya byaba byiza ururi ari rubisi. Urunyanya byaba byiza ururi ari rubisi, ariko hari amakuru nyine baba badafite. Nuvuga ngo hari igihe cyo kurya urunyanya rubisi, hari n'igihe cyo kururya rutetse. Kubera iki? Kuko ukeneye na lycopene. Lycopene ni imwe muri ingredient cyangwa se muri nutriment, ntungamubiri ziba mu nyanya, ariko iyo lycopene iboneka gusa ari uko wazikaranze cyangwa ukazitogosa cyangwa se ukazotsa. Simbizi, nyabona ari nabotsa inyanya barazotsa nyine. Ni amakuru mufite. Barazotsa, bafata urunyanya bakarwotsanya n'inyama bagiye gukora brochette. Ugashyiraho inyama, ugashyiraho urunyanya, ugashyiraho inyama, ugashyiraho pavuro, ugashyiraho indi, ugashyiraho igitunguru. Amagara ntamerwa rero. Ubwo nyine nuko nko bimeze. Reka twigire ku kuntu Ingara Creative Arts Network ibona urwego rw'ubuzima mu Rwanda. Ubushize twari twarebye cyane ku kintu kijya gusa n'amateka, ukuntu urwego rw'ubuzima rwari rumeze mbere. Wakurikira ikiganiro kiriho hano hasi ku ipage, kandi mukore subscribe ni ukuri, mujye munagaruka kureba bino biganiro. Ndabizi neza bizabagirira akamaro. Ni ikiganiro ureba urwego rwose waba urimo, ukagira icyo uhakura, ukagira icyo ukuramo kijyanye nawe. Ushaka kumenya amakuru ku bijyanye no gukora imisatsi neza na ziriya mbuto ukayamenya. Umuntu ushaka gutangira kwiga iby'ubuvuzi no kuvura kinyarwanda cyangwa se kuvura akoresheje ibimera, ntuburi ikintu wavana. Hanyuma twanavuga ikiganiro nyirizina n'ingingo, nabwo ntuburi ikintu wavana. Ubwo nyine uyu munsi ndagira ngo ikiganiro kibe kigufiya. Mwarabimbwiye yuko mushaka ibintu bigufiya. Kandi turimo kureba rero uko bihagaze ku rwego rw'akagari, ku rwego rw'umurenge, ku rwego rw'akarere,
tureba abajyanama b'ubuzima n'ikintu bamariye urwego rw'ubuzima, ariko twavuye hano tubemeye ko tuzagaruka tureba ku bijyanye n'ingengo y'imari. Komeza ukurikirane ICAN TV, ujuza urebe ibiganiro, ukore subscribe, ukore share, like yo izaterwa n'ibyo tuzaba hano bikunda nyine uzakanda like, ariko ntukabyibagirwe. Hanyuma tugeze ku ngengo y'imari n'ibikorwa remezo mu rwego rw'ubuzima. Ingengo y'imari, u Rwanda nk'igihugu cyari cyarasenyutse, abantu bagapfa, amahanga arebera nta gikozwe, byatumye nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 u Rwanda rubona inkunga zitabarika, harimo igisa n'ipfunwe no kwihohora, kuko amahanga yishinjaga kuba ntacyo yakoze ngo atabare abicwaga. Abatanze inkunga bameze nk'abihohora. Imiryango n'ibigo mpuzamahanga byarahuruye birahutera, maze bitanga inkunga n'impano bitagira ingano. Aha niho usanga amafaranga yaraje agamije kwigisha no guhugura abaganga, kubaka ibikorwa remezo no kugura ibikoresho, kugura imiti no guhemba abaganga ndetse n'ibindi. Nyamara izo nkunga n'inguzanyo byari bigenewe urwego rw'ubuzima byagiye bikoreshwa nabi hamwe na hamwe, ubundi bikanyerezwa. Biragoye kuba mu myaka ya mbere byari kumara iminsi 2 utumvise uwafunzwe cyangwa uwahunze azira kunyereza cyangwa gukoresha nabi inkunga zigenerwa uru rwego, dore ko ari na nyinshi ugereranyije n'izindi nzego zita ku mibereho myiza y'abaturage n'ubukungu muri rusange. Ingengo y'imari yagenerwaga urwego rw'ubuzima yagiye izamuka ku buryo yavuye kuri 3% muri 2003 igera kuri 12.6% muri 2017, kandi ikomeza kugenda izamuka ku buryo butanga icyizere, ariko urugendo ruracyari rurerure. Ndetse muri 2007 inkunga zose zigenerwa uru rwego zatangiye kunyuzwa mu ngengo y'imari y'igihugu, ku buryo imicungire yazo yagiye yoroha, ari nako hagabanuka nyine kuzinyereza. Muri 2021 ingengo y'imari ishyirwa mu rwego rw'ubuzima yarazamutse ku buryo bugaragara, ariko bijyana nuko inkunga zigenda zigabanuka, n'ubundi ikibazo kigakomeza kuba ikibazo. Urumva, igihe inkunga zazaga barazinyerezaga, hatangiye kuboneka uburyo bwiza bwo kuzicunga, inkunga ziragabanutse. Dufashe nk'urugero, inkunga iterwa urwego rw'ubuzima yagiye igabanukaho 6% kuva 2003. Inkunga ya gahunda ya Perezida wa Amerika igamije gutanga ubuhamya bwihuse ku kurwanya sida, Presidency Emergency Plan for AIDS Relief, yitwa PEPFAR, igabanukaho 9% buri mwaka. Urundi rugero nuko mu mwaka w'ingengo y'imari ya 2015-2016 amafaranga ava ku nkunga zo kurwanya sida, igituntu na malaria yavaga hanze yari amadolari miliyoni 289 n'ibihumbi 902,778, mu gihe ubu tuvugana ava mu ngengo y'imari y'igihugu n'icyo gihe, mu gihe ava mu ngengo y'imari icyo gihe nyine yo yari miliyoni 214 ibihumbi 736,397. Niba ubashije kubyumva neza, niba udashobora gusubiza inyuma, urumva ko amafaranga yavaga hanze yarutaga amafaranga yavaga hanze mu ngengo y'imari nyine ya 2015-2016 yabaga ari menshi ugereranyije n'ayo mu gihugu, n'ayo mu ngengo y'imari y'igihugu. Miliyoni 289 z'amadolari kontre miliyoni 214. Ayo yose n'amafaranga nyine yo kujya mu rwego rw'ubuzima. 289 nayavaga muri nayavaga nyine nayavaga mu nkunga zo hanze, 214 akaba ayo mu ngengo y'imari. Ibikorwa remezo rero bimeze gutyo. Ibingibi tuba twagiye tubibona twifashishije ibinyamakuru bitandukanye, nta mpamvu yo kubitindaho cyane, ndafata nka kopiya nkaterekamo. Ibikorwa remezo, nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ibikorwa remezo mu rwego rw'ubuzima byarahungabanye cyane. Kimwe no mu zindi nzego,
ku buryo kubanza gusanwa ndetse hakubakwa ibindi bishya, ku buryo byagombaga kubanza gusanwa ndetse hakubakwa ibindi bishya. Na n'ubu haracyagaragara ibikorwa remezo bishaje cyane ko byubatswe ku gihe cy'abakoloni. Dutanze nk'urugero ni ibitaro by'icyitegererezo bya Ruhengeri. Muri ibi bitaro haracyari inyubako zubatswe mu 1939. Ahandi ni mu bitaro by'intara ya Rwamagana hakiri inyubako za mbere y'1950, hari n'ahandi. Ku rundi ruhande na n'ubu haracyari ikibazo cy'imicungire mibi y'ibihari, ndetse hamwe ba rwiyemezamirimo bubaka ibishya babisondeka cyangwa se bakabita bituzuye, bigasubiza inyuma urwego rw'ubuzima ku buryo bugaragara. Leta ishyiramo ubushake bwinshi, ariko iki kibazo kigahora kigaruka. Ba rwiyemezamirimo bo nyine muri secteur zose baciye agahigo, banzi izina rwiyemezamirimo rizageraho rigahindurirwa igisobanuro. Mwise wabivuga gute? Cyangwa umuntu akajya atinya kwiyita rwiyemezamirimo kubera ko izina barangije kuryambika nyine izindi sura. Ntabwo bikwiye. Hano muzaba mutubabarira, umuntu aranyuramo nyine ubundi I can ubundi tugomba kurenga ibintu byo kuvuga utuntu tworoheje byagenze uko ahubwo twinjire mu mizi y'ibibazo bihari. I can ni ubuzima, tuvuga ubuzima muri rusange, ariko imiti y'ibibazo ubundi yakagombye kuba iyi, cyangwa se niba turimo kubona hari ibibazo byatangiye biti, ibisubizo byabyo byakagombye kuba ibi. Rero tuvuga ubuzima butari ubuzima bw'ibigaragara gusa, ahubwo n'ubuzima bw'ibitagaragara, ubuzima bw'imiyoborere, ubuzima bwa politiki, ubuzima bwa fonctionnement y'ikintu, ubuzima bwa systeme y'ibintu, ubuzima bw'ubuzima. C'est ça. Batabasha kunyumva neza nyine bajya bavuga ati nta mugore yavuga ibintu bikakaye ushobora kurwanya igihugu. Igihe kizabisobanura niba koko ingara turi ishami ry'igiti ribereyeho kurinda igiti kuma. Igihe kizabisobanura. Cyangwa se niba umuntu uza akivugira imyidagaduro gusa ari we uburinzi igihugu bya nyabyo, cyangwa se niba ari we ugifashije bya nyabyo. Igihe kizabisobanura. Igihe ni umucamanza mwiza cyane. Hari n'abajya bavuga ko igihe ubwayo ari marayika, igihe ubwacyo ni marayika. Buriya hari ukuntu tutumva neza ibintu. Iyo bavuze ngo imfuruka enye z'isi ngo ziriho ngo abamarayika ngo babarinzi, ngo hari abamarayika ngo barinze ngiyo minara iko ari ine y'isi. Majyepfo, Majyaruguru, Burengerazuba, Burasirazuba. Abantu benshi bagahita bavuga ngo abamarayika se ngo babaho, ngo marayika se ngo ni igiki. Buriya isanzure ubana naryo nta kintu tujya turimenyaho habe namba. Cyakora wenda hashobora kuza kamwe kakagutakara mu gutwi ugatwara ko, undi nawe akagenda agafata kandi nawe agatwara ko. Mbese twirirwa turwanira hamwe, atwaraho agatanyu undi atwaraho agatanyu. Ugatwaye noneho ugatwaye agahita avuga ati aka ngaka ngiye kukayoboza abantu, twagira amahirwe akakabayoboza mu buryo bwiza. Twagira ibyago nyine agahita avuga ati aka ngaka nzabakandamiza mbanyunyuze mbakamure mpaka. Uko bimeze kuvuga ngo akuraho agatanyu gato gusa mu isanzure, akamenya ngo aka kantu bimeze uku n'uku. N'Imana yarabikoze, yaramanutse ihita itatanya indimi z'abantu kugira ngo batubaka umunara bakayisanga mu ijuru. Nanjye nzabakandamiza mpaka, nzabakanda mbabuze gutekereza, mbabuze kwihuza. Ariko ibyo bintu mwakagombye kubireka.
twakagombye kubireka ko ni ukuvuga ngo wenda ahantu matakaye kubera iki, ahantu matakaye kubera ko igihe ubwacyo ni umucamanza nk'uko ndimo kubikubwira. Undi nawe naza agafata akandi gace gato yakajyanye no kubuza abantu kuvuga kugira ngo akunda akomeze kubayobora, akunda akomeze kuba abaguma bagende hejuru. Twakagombye kureba ngo okay, nta kibazo kandi ubwo bakanze kugira ngo akomeze bagende hejuru. Hanga ndavuga cyane kuri mpatsi ibihugu bimwe natangiriyeho, kuri mpatsi ibihugu na babyita ngo iki, babyita supremacy se, babyita za puissance mondiale nyine. ubwo aba bantu kugira ngo mbashe kubayobora binsaba kubanza kubatatanya. Reka mbikore mbatatanye mvanemo ibyanjye, ariko se numara kubatatanya ukavanamo ibyawe, ariko wajya kureba neza ugasanga sometimes turanamurenganya, ntabwo ari we, ahubwo azira abamwemerera. Kuki mwebwe se mubyemera? Utabyemeye se yakugira ati ndavuga gutera ndavuga wemera kuyoborerwa nko kuri telecommande, kuri remote control, mugire gutya muhagarika amasomo y'ibijyanye n'ibi ngibi, mujye muri ibi. Tuzakora amasengesho cyangwa se tuzakora urugendo, tuzorganiza urugendo muri ICAN rwo gusabira abayobozi bacu, ntabwo mvuga abo mu Rwanda gusa, rwo gusabira abayobozi ba Afurika gukangura ijisho rya gatatu bakajya bareba kure mbere yo kwemera imyanzuro n'ibyemezo runaka. Tuzabikora. Yes. Urebye uwo mudamu wari urimo kubwira, ni muri summit niba ari ya hehe, ndi buze kuyirebara mbyibuka ahubwo banabishyize hafi. Urebye ukuntu Macron aba areba nk'umwana wakoze mu nkono, niho ubonera ko nibiba ngombwa abakoboyi bazategura apocalypse. Nibabona murimo kugerageza kubinyufura neza kandi bakabona nta wundi Sankara bari bwice, nta wundi Lumumba bari bwice, nta kundi kuntu bari bubigenze, ubwo singaruka mu byavuba cyane. Nibabona bitarimo kubakundira kongera kumena amaraso y'abameze nka ba Lumumba na ba Sankara, bazategura apocalypse. Ni nako burya inkozi z'ibibi zimera. Inkozi y'ikibi iyo ibonye itakibasha kugukamura, iyo ibonye itakibasha kugukandagira, iyo ibonye itakibasha kukunyunyuza, ikabona nta bundi buryo, ihitamo kukwikiza. Nibagiwe ko nagasharinze kuri Facebook yanjye ako kajambo, ko nagasharinze kubera ko ni urubuga rwa France 24. Urumva badupimira amakuru twakagombye kumenya ntituyarenze. Hari amakuru tugomba kumenya, hari nayo tutagomba kumenya. Okay, ngize ngo babikuyeho. Ni inama uza kujya kuri Facebook yanyu urabibonaho, 28e sommet Afrique France. Urebe uwo mudamu ukuntu abwira Macron, urebe n'ijisho Macron amureba, abameze nk'umwana wakoze mu nkono. Ariko mu by'ukuri uyu mudamu naka video kagufi yakafite minota nk'icyenda, aravuga ngo uyu mudamu aravuga ngo niba imibanire y'ibihugu bya Afurika n'Ubufaransa ari icyungo, iyo mibanire iba ari nk'icyungo cyaba cyanduye, sinanakwifuza kurya ibyagitekewemo. Mujye mufata umwanya murebe ibitambuka, munamenye impamvu. Kuki Macron abazwa impamvu yashatse umugore utabasha kumubyarira, aho kugira ngo asobanure ibye agahita yataka abagore b'Abanyafurika ngo barabyara? Mujye mwibaza ibintu byinshi. Hanyuma
après muri bukukuntu yavuze ngo la bête arrive, abazi ubwenge mujye mukanguka. Abanyafurika bakwiriye gukanguka kandi bagakanguka bakangutse, kandi nta kindi kizafasha abanyafurika gukanguka nuko abaturage n'abayobozi babo bazasobanukirwa ikijya mbere, bakamenya icyo bakwiriye gukora. Bazasobanukirwa ikijya mbere, bamenye icyo bakwiriye gukora. Ese abanyafurika bakwiriye kwemera kurwanya ubuyobozi bubayobora kugira ngo bumve ko ngo bashibonye uburenganzira? Ntabwo mwabubona, kuko ubuyobozi toujours niba uzajya baba ari ubuyobozi bwashyizweho kubera ko la bête abishaka. Je dis la bête, mwaye musoma Daniel 2:44, Daniel igice cya 2 cyose kigenda kivuga ukuntu nyine bizagenda, aho ubutegetsi buyoboye isi. Ari n'ibyo mwita ubuhanuzi kandi ari imipango. I'm sorry, ubwo najya kuri. Reka twigumire mu buzima, tuvuge ikintu ukuntu ICAN ibona ubuzima mu Rwanda. Ubwo zino seri z'ibi biganiro zizajya kurangira waramenye ICAN ukibona ubuzima mu Rwanda n'ikimva yiteguye yo gukora. Kwa ICAN ibona ubuzima mu Rwanda. ICAN ni Ingara Creative Arts Network. Sino izuba rizahindura, izuba rizahindura aho rizarasira. Donc rizahindura aho rirasira, rizareka kurasira mu burasirazuba rirasire mu burengerazuba bwaryo. Nawe ugahita ubona ririya rihagaze ari hejuru tubonesha amaso. Mugwiza yaza yakubwira ati nyamara izuba gutya na muri mugore n'umusazi. Uze kureba abantu banyibase ngo nuko navuze ngo kubijyanye no gukuramo inda n'uriya mu cardinal. Upfa kutazambutsa ubuzima hatageze gusa. Abazi abarokora baravuga ngo muragatsindwa na Yesu. Nanjye reka mbabwire ngo muragatsindwa ni yakare. Abagoma ariko pana mwebwe, hano wowe ndeba, pana wowe nkunda. Aragatsindwa ni yakare, aragatsindwa n'uhoraho, baragatsindwa na Rugira. Aragatsindwa ni yabanje. Twabanje Imana, tubanza Imana ubundi. Umunyarwanda yarabyukaga akavuga ngo nabanje Imana. Yagira ikintu yikanga agahita avuga ngo nabanje Imana. Banje baza kuduho bageza batubwira ngo hazabaho imperuka, ngo abantu ngo bazamuke mu bicugo imperuka. Bari baramaze kubona ukuntu tuzakanguka. Baravuga bati ibyo byose ibi bintu tubihaye imyaka 300 duhobagiza umwirabura, ibyo byose nyuma y'imyaka 300 hari ikintu kizaba byanze bikunze. Egabo nta kibatungura, baranandika. Barangije bahita batangira kuvuga bati hazabaho imperuka. Ntubajye babikora, ntibizana batangaza bakoze igisasu bakavuga bati imperuka ya meruka twababwiye dore ngiyi iraje. Kandi uzabibona abantu bakunda kuvuga ngo imperuka yaje, mwabonye ko ibimenyetso by'ibihe mwabibonye. Bariya bose n'abakozi, si bakubwira se ko ari abakozi b'Imana, ko ari intumwa z'Imana. Imana yihe sasa? Quel Dieu? Ni yihe Mana bakorera ku buryo bahora bumva bagomba kwaturira imivumo ku isi? Noneho bakahera ku Rwanda we, amateka nitwara yamenye. Tuzabatesha. Ntabwo tuzabemerera, ntabwo tuzabakundira, ntabwo tugomba kubakundira. Twigarukirire ku intama yacu, abirirwa banyereza amafaranga ajya mu buzima, bamenye icyo baba barimo gukora n'uwo baba barimo gukorera uwo ari we. Ntabwo umuntu si ibintu akeneye ubundi ni ibiki. Ubundi reka mbabwire, ubundi dore ikibazo ahantu kiri. Hari ikintu badushyizemo umuntu akumva ibyo akeneye byo kumutunga. Ntabwo ari ibyo akeneye gusa, ahubwo bamushinga inshingano runaka, bamuha ahantu runaka agomba kuba ayobora, agahita atangira kubara imiturirwa zubaka. Ariko burya mama muri mu guhemuka, muhemukira mwebwe ubwanyu, muhemukira urubyaro rwanyu, munihemukira ubwanyu, kuko
ahantu muzagera mubone ko burya byose bya bindi nk'uko Salomo yabivuze ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Bigukundiye wabona ibyo kurya ukabona ibyo kunywa, ariko Mpatsi Ibihugu ni umuhanga sana, ni umuhanga sana. Arareba akavuga ati aba bantu nibabaho mu buzima bumva banyuzwe n'ibyo bafite, ntabwo bazabona ibyo babika ngo bikomeze bigende byiyongera, abakire barushaho gukira, abakene barushaho gukena, noneho hazaboneke ibyo baza kubika mu makonti y'iwanjye. Nuko nk'uko ubundi gakino kameze n'ikimenyimenyi, uzabona bo abayobozi babo ntabwo bajya bakenera kubaho mu buzima buri lixuwe cyane ngo ubone. Donc haba hari ibikorwa remezo buri wese akabibona, ariko hakaba hari uburyo nyine, hari uburyo abantu bakora akazi kamwe bagomba guhembwa mu buryo budasumbanye cyane, hari uburyo abantu bize amashuri amwe batagomba guhembwa mu buryo busumbanye cyane. Donc bikagenda bigakereya cya kintu cy'uko wenda naho ntihabuze ibibazo, ariko bikereya cya kintu cyo kumva ko atari ngombwa cyane gusumba abandi cyane. Naho hano bimeze nk'aho kugira ngo wumve ko ubayeho neza ari uko ugomba kuba ubasumba bose, ugomba kuba ubasumba cyane, ubarusha ubushobozi bwinshi, ubashyira munsi y'ibirenge byawe. Ibyo bintu ntabwo ari byo, ibyo bintu ntabwo ari byo. Sinzi, ari igitabo mfite hano kijya kibivugaho cyane, bacyita African Friends and Money Matters. African Friends and Money Matters kirasobanura, ukabona impamvu abantu barya ruswa, ugahita ubona n'impamvu abantu banyereza, ugahita ubibona. Kiriya gitabo African Friends and Money Matters cyandikiwe muri Nigeria. Kandi rero ibi bintu byo gusoma ibitabo ntabanje no kumenya ngo ninde wabyanditse nabyo ni amakosa. Kandi ni igitabo cyanditswe na kubeshya rero, cyanditswe na David Marantz. Niwe wacyanditse. David Marantz ni muri Oasis International. African Friends and Money Matters Observation from Africa. Ni igitabo nyine kigenda kikubwira buriya se ubundi abanyafurika kuki bakunda kwakira abantu bavuye hanze cyane. Ugasanga reka ngoye nk'akagero kabe, ugasanga niba mu bihugu by'Abarabu bumva ngo Abarabu ni abakire, bafite politike bashyizeho ku buryo niyo ugiye gushorayo imari hari imipaka bagushyiriraho mu bijyanye n'ukuntu uzakoresha bene gihugu baho, uko uzafatanya nabo muri partnership, umugabane ugomba kuba ufite kugira ngo ibyo bintu birimaininga ari ubutunzi bw'Abarabu. Ariko muri Afurika niho uzasanga umuntu ava muri Aziya, umufundi we akaza gukubitira abanyafurika mu rugo rwabo, akaza kubakubitira mu rugo rwabo, akaza kubakanda, akaza kubakandagira. Ntabwo ibyo bintu wabisanga muri Emirate Arabe, ntabwo wabisangayo, ntabwo wasanga umunyamerika wenda cyangwa se undi muntu yagiye muri Emirate Arabe ageragenda akora yashyirayo umushinga runaka, arangije afata abanyakatari, afata abanyalibani, afata abayisirayeli, afata baki n'ubwo Israel nayo iraza nuko ni muri Abarasirazuba bwo hagati, atangira ahondagure. Yatangira atesa ahubwo ibihugu bya Afurika byakagombye kwiyubahisha, bikubahisha n'abaturage babyo. Ariko bizatangira gute? Bizatangira ku tuntu duto. Sinzi ubwo wenda mbagiye nkagera kure, ariko naho haba ari ngombwa kuko niba tugiye kureba ukuntu amafaranga ajya mu ngengo y'imari ndetse n'amaraporo yagiye atangwa n'ubugenzuzi bw'imari n'uburyo ayo mafaranga yagiye anyerezwa, urayanyereza ukayajyana, urayanyereza ukayajyana mu mabanki, yamara kuba menshi akajya kubikwa muri bya bindi bita ngo ni paradis fiscale, bikarangira abaturage b'igihugu ya misoro batanze, za nkunga bagenewe bibabaye imfabusa. Hanyuma kandi nawe ntabwo bitwara biga burya, igihe kigeze nyine ubuse ufashe wenda tuvuge nk'umuntu uzwi cyane wafashe igihugu cye akajya afata amafaranga akayashyira mu bihugu byo hanze, wenda twavuga nka Mobutu n'urugero. Gusa amafaranga yasize yariwe nande?
sibakubwira se ko hari n'amaparike na n'uyu munsi akinjiza amafaranga ariko mukongomani adafiteho uruhare, n'abandi bivuze ngo aho ngaho iyo wagiye watangiye gusahura igihugu cyawe ushyira hanze, nta kindi uba urimo gukora, uba urimo gutuma aho usahura ujyana bagira ubuzima bwiza, aho usahura ukura barushaho gutinda hano. Afurika rero ntabwo yazarenga umutabo. Tugaruka hano mu Rwanda, Afurika tube tuyihoreye. Abantu n'abajya bambwira bati ariko ibyo muri Afurika burajya ubyihorera, ibihugu bya Afurika byose ntabwo bifite identite imwe, ariko buri ugiye kureba wasanga isa naho ari imwe, ni akantu gatoya gusa gahinduka kuri buri gihugu ariko ni imwe. Ko turimo kuvuga ukuntu ikibazo rero gihora kigaruka, uburyo leta ishyiramo ubushake bwinshi mu bijyanye no gucunga ingengo y'imari mu bijyanye n'ubuzima, ariko ikibazo cy'abantu basahura kigahora kiboneka. Twatanga nk'urugero mu mwaka w'ingengo y'imari wa 2019-2020, umugenzuzi mukuru w'imari ya leta Bwana Obadia Biraro yagaragaje ko hari poste de santé zirenga 20 zari zirimo kubakwa mu turere twa Rulindo, Nyamasheke, Kamonyi, Muhanga na Ngororero, aho bigaragara ko mu kuzubaka hari hakoreshejwe amafaranga y'ubudehe program funds agera kuri miliyoni 144, ariko ngo ntibazikoresha. Sorry, biranjagutse kuntu bijyamo cyo uretse rero izi poste de santé 20 hari n'izigera kuri 51 zo mu turere dutanu twa Rusizi, Nyamagabe, Karongi, Ngororero na Rutsiro, zubatswe zitwaye arenga miliyoni 324, ariko zikaba zitarimo gukoreshwa. Gusa icyo umuntu yakwishimira nuko hari ibigenda bikorwa, tuvuze nk'ibitaro bya Gatonde muri Gakenke byari byaremewe n'umukuru w'igihugu mu myaka 11 ishize, ubu byaruzuye, kandi none aherutse kwemera kubaka bundi bushya ibitaro bya Ruhengeri biri mu murenge wa Muhoza, akarere ka Musanze. Ibingibi bikaba byarubatswe mu 1939, bikaba byakira abantu bari hagati y'5800 na 600 mu kwezi. Dr Muhire Philbert uyobora ibitaro by'icyitegererezo bya Ruhengeri yabwiye ikinyamakuru Umuseke kuri 25 Mutarama 2020 ko ubwo Perezida Kagame yasuraga ibi bitaro yabemereye kubisenya hakubakwa ibindi bishya. Yagize ati mu by'ukuri buri wese yatekereza kuri ibi bitaro, ariko icyiza nuko gahunda yo kubyubaka ihari. Ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika aheruka mu ntara yacu yarabitwemereye, kandi kuri ubu ibiganiro n'inzego bireba arizo Minisante, Minecofin, Rwanda Housing Authority, ibitaro ndetse n'akarere byaratangiye, turimo kunoza igishushanyo mbonera. Aya ni amagambo ya Dr Muhire Philbert. Muri make rero twanzura kuri iki gice kijyanye n'ingengo y'imari ijya mu rwego rw'ubuzima, uko amikoro y'igihugu agenda aboneka, ingengo y'imari igenda izamuka, nubwo inkunga zigabanuka ku muvuduko munini, ndetse n'ibikorwa remezo bigenda byiyongera, ariko urugendo ruracyari rurerure cyane ku buryo hakenewe ubundi buvuzi bw'abigenga bwakunganira leta, hakanakenerwa kongerera ingufu abikorera bafite ubushake bwo kuvurisha ubundi buvuzi budahenze kandi bwizewe, burimo ubukoresha imiti ikomoka ku bimera plante medicinale, cyangwa se nanone ibyo bita inyunganiramirire supplement alimentaire. Ibi ngibi biracyagenda bigura intege mu Rwanda. Aha rero niho uruhare rwa ICAN rukomeye. Mu by'ukuri tukaba dutekereza gutanga umusanzu mu buryo ubuvuzi bukoresha cyane cyane umwimerere bwakagombye gukoreshwa, noneho rugashyirwa mu bintu bifatika bishobora kuba navuga gute, ku buryo twava mu bintu byoroheje gutanga utuno duti ahubwo tukinjira cyane muri politike y'ubuvuzi
bwa kinyarwanda n'uburyo bwemerwa n'uburyo bwo gufasha abantu babirimo babifitemo ubushobozi n'ubumenyi, abafite ubumenyi mu gukora za supplément alimentaire, abafite ubumenyi mu gukora nyine imiti yo mu byatsi, abafite ubumenyi mu kwigisha abantu kurinda ubuzima, abashobora kubona imirima yo guhinga ibyo biti, bitanga imiti nyine, byose ICAN yiteguye gufasha abo bantu guhurira hamwe cyangwa se no kubona uburenganzira muri leta, no guhabwa uburenganzira no guhabwa rugari, no kongera amahugurwa cyane cyane ku bakiri bato, cyane cyane ku bakiri bato. Ejo nibwo nari ndimo kuvugana n'umupapa umwe, ndamwita umupapa w'umwarabu, ari mu baduhaye amahugurwa, ni umudogiteri, ari ku rwego rwa dogiteri mu bijyanye no kuvurisha inzuki. Ntabwo ari umunyarwanda, ni umunyegiputa. Bwa bumenyi abasokuruza bacu bari bafite mu bijyanye no kuvurisha inzuki, narababwiye ngo njya gufata icyemezo nkajya kwiga mu Buhinde, icyo nari ngamije si ukugira ngo njye kwiga filozofi zabo no gusenga za gangamata, no kujya kumenya, donc ari ishuri twanyuzemo ryitwa Brahma Kumaris, ibyo ngibyo murabizi, nkomereza online mu kwiga nyine ibijyanye n'ubu buvuzi muri yoga and alternate therapies n'ibindi, ariko nkavuga ngo byose bigaruke ku muco nyarwanda. Ntabwo nkeneye cyane kubijyana mu mujyo wo kumenya gusenga gusenga mu buryo bwabo n'uburyo basengamo n'uburyo, ntabwo aribyo nkeneye cyane. Icyo nkeneye cyane ni ukumenya ngo ya gakondo nyarwanda yambitswe ibara, wa mwimerere nyarwanda wagiye ushyirwaho icyasha, ndaza kuwuhagira gute, ndaza kuwoza gute, nereka abanyarwanda ko burya bafite nabo ibyiza. Hano nari ndimo kubabwira ukuntu uruhare rwa ICAN, nk'uko twabagezaho uwo muganga tukabereka uburyo ashobora gutanga amahugurwa ku bana b'abanyarwanda cyangwa se n'abandi bakuru babyiyumvamo, hakabaho ikintu cyo kwiga, noneho kwiga iyo apiterapi, niko bayita, kwiga apiterapi, abantu bakamenya kuvurisha inzuki kandi bakamenya kuzivurisha nazo batazangije, kuko buriya mu bintu bya mbere twiga kumenya ngo ibisimba runaka biri ahantu birakubangamiye, urabihakura gute kandi nabyo byambuye ubuzima bwabyo. Ni akantu keza cyane. Inzuki zirakenewe kugira ngo rukurume mu ivi, rukuvure gute, ni urugero. Ariko nirumara kukuruma rurahasiga urubori, rugende rupfe, ruhinduke umuyugiri. Noneho bya bihingwa biri ku gasozi rwari gukorera pollinization bibe biraruhombye, n'abantu bari kuzabona ubuki buvuye kuri ubuki babe bararuhombye. Bari abantu bo muri Egiputa bazi uburyo bwo korora inzuki ku buryo bazikuramo ibyo bita bee venom nta kibazo bagize, bakazikuramo royal jelly nta kibazo, bagakuramo ibishasha, ibintu byose bakabikura ku nzuki kandi batanazangije nazo. Urumva ni ubuhanga bukomeye cyane dukeneye. ICAN rero reka wenda tubabwire ko dusoreje hano iki gice, ntabwo ari ugusoza, turaza kugaruka tureba, ndagira ngo mbikore uyu munsi nibyo byiza, turaje tugaruke mu kindi kiganiro tureba ibyo bita ingaga z'abaganga n'andi mategeko, nazo tuzirebe. Mvuga ngo ahangaha nababwiraga uruhare ICAN ishobora kugira cyangwa se yifuza kugira, uruhare yifuza gutanga mu bijyanye n'ukuntu ubuvuzi bwanozwa, ku buryo ibyo bintu byose bijyanye no kurinda ubuzima bw'abaturage,
kurinda ubuzima bw'abaturage, gufasha abantu kumenya kurinda ubuzima bwabo umuntu akamenya kwirinda mbere y'uko arwara ngo arembe. Ayikani yiteguye kubifasha, yiteguye kubifashamo. Yego.